Hello guys, muraho neza murakomeye. Mugire umunsi mwiza, mugire icyumweru cyiza, mugire ubuzima bwiza. Imana ikomeze kubishimira kandi biteho. Mugire amahoro y'Imana, mubeho neza kandi murambi. Murakoze cyane rwose, mumaze iminsi munyereka ko turi kumwe. Ngiye uri imbere yanjye nitwa Rine musabye Imana, hanyuma nkaba ndi umukobwa ushaka kugira uruhare mu iterambere ry'umwana w'umukobwa. Yego, mu biganiro bimaze iminsi nkora rero nshyira kuri uru rubuga. Urubuga rwanjye rwitwa urubuga rw'abakobwa, aho gutambukiriza igitekerezo cy'umwana w'umukobwa. Maze iminsi rero mvugana n'ababyeyi b'abamama n'abapapa, maze iminsi mbwira by'umwihariko ababyeyi b'abapapa n'abamama kugira uruhare mu mibereho y'iterambere, imibereho y'umwana w'umukobwa, kugira uruhare mu kumuba hafi kugira ngo abashe gukura neza, akure ari umukobwa w'umunyarwandakazi kandi ushima Imana. Yego, ndizera ko rero muri kugenda mubibona kandi bizagenda birushaho kuba byagira icyo bitumarira mu muryango nyarwanda. Uyu munsi rero ntabwo ndi buganire n'abamama, ndashaka kuganira n'abakobwa. Umukobwa ari kugera mu myaka 13-14 agatangira kunanirana, agatangira kutumva, agatangira kujya yanga cyangwa se kudashaka gushyira mu bikorwa inama z'ababyeyi. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Hari aho mperutse kujya numva umubyeyi w'umumama ari kubwira umukobwa we ati, ariko se wa mwana w'umukobwa we uzabaho utafata umweyo ngo ukubure mu nzu, uzabaho utafata ibyombo ngo byoze hakiri kare, uzabaho mbese ibintu byawe byose ari ukwirirwa ugenda, urumva ubwo buzima buzashoboka? Mama, hari ikintu ngira ngo nkubwire. Ibyo bibazo uri kubona kuri uwo mwana byose byabaye kera, hagati y'imyaka 6-7. Icyo gihe ntabwo wigeze umuba hafi, kandi nimba waranamubaye hafi birashoboka ko ushobora kuba warahuye n'imirimo myinshi. Kwigisha umukobwa biragora, bisaba guhozaho. Icyo ni cyo nabasha kukubwira. Gerageza umutoze hakiri kare, azakura yubaha, azakura yumva neza icyo umubwiye ko ari ingenzi mu buzima bwe. Kandi nujya no kukimubwira ntumubwire nabi. Sorry. Ntumubwire nabi. Niba yarakoze n'ikosa, wimukosora umubwira nabi. Umwereka ko n'ubundi wabibonaga kare ko ntacyo yari kubasha. Nkuko nababwire, ndashaka kuganira n'abakobwa uyu munsi. Nk'abakobwa mwe, mureke ducishe make twumve inama z'ababyeyi, twumve ibiganiro ababyeyi batubwira, twumve inzira bifuza ko ducamo. Kuko ntabwo umubyeyi yakwifuza guca mu nzira mbi. Umubyeyi wese ahava akagera yishimira kubona umwana we ameze neza, afite ubuzima bwiza, abayeho neza, ndetse ikiruta kuri ibyo rwose kumubona yishimye ni ikintu kinezeza umubyeyi. Ariko please akubwira ati gira kora ibi, warangiza ugatera hejuru intugu. Ibyo bintu uri kugenda uyu munsi utabyumva, ariko mu minsi y'imbere uzaba ureba ko bya bintu mama yakubwiraga byari bikenewe. Uratangiye uti mama ndashaka uruhushya rwo kujya gutembera. Ni byiza, ni uburenganzira bwawe. Ariko mama nakubwira ati ngaho ugenda utembere, ariko isaha izi nizo ube wagarutse. Wikwitwaza rwa ruhushya yaguhaye ngo umubabaze urenze amasaha yo kugera mu rugo. Ikindi kandi ugomba kumenya, mama ntabwo azahora buri gihe cyose ahangayikishijwe umutima n'uko ugomba kuba hejuru, nawe ugomba kubigiramo iki uruhare. Ukavuga uti mama arifuza ko ejo naba uyu, nanjye reka mbigiremo uruhare, mbikore nk'uko yagize gute yabimbwiye.
Ejo hazaza mama arifuza kuba umumama mwiza uzarera abandi bana. Mama arifuza ko uzaba umukobwa mwiza uzagira icyo amarira abandi bakobwa. Mama arifuza ko ejo uzaba umubyeyi w'intangarugero. Biriya byose akora nicyo abagambiriye. Rero wimusuzugura. Wikumva ko ibyo ari kukubwira bitagezweho. Oya, ibintu bigezweho byamaze kutwangiza. Ibintu bigezweho byamaze gutuma duta umuco. Byatumye tutubaha ababyeyi. Byatumye tutacyumva inama z'ababyeyi. Byatumye tutacyumva ko umukobwa ari umutima w'urugo. Ari uzavamo umutima w'urugo w'ejo hazaza. None niba utabashaje kumva inzira mama yanyuzemo, ngakugira inama kubwira ati mwana wanjye dore byagenze gutya. Naciye muri ubu buzima bunubu. Niba ari ubwiza aravuga ati ndifuza ko nawe wazabucamo. Niba ari akubwira ati ntago nifuza ko wazakabuciyemo mwana wanjye. Ndashaka ko bigenda gutya. Byumve rero, byumve ubyubahe, ubyumve rwose, ubyubahe kandi bizarushaho kuguteza imbere. Babyeyi, baba mama, baba papa, tugira uruhare mu iterambere ry'umwana w'umukobwa. Tugira uruhare mu mibereho ye, tumugira uruhare mu kubyiruka kwe, tugira uruhare ubuzima bwe bwose tubugiremo uruhare. Tumenye ngo uyu munsi yahuye n'ikibazo iki n'iki. Dutinyure abana bacu kuganira nabo. Tubatinyure kuduha ibitekerezo byabo. Tubatinyure kuba baduha inama mu buzima, bakaduha inama y'ubuzima bw'imibereho mu rugo, kuko nabo baratekereza. Kandi ibitekerezo baduhaye tubyubahe, ndetse tunabishingireho dufata n'imyanzuro. Niba kandi bya bitekerezo baduhaye bitaremeze neza, twire kuba kinege tubereka ko gutekereza kwabo kuri hasi. Ahubwo tubabwire tuti uko utekereje ni byiza, ariko ndumva twakongeraho ibi, uburyo bwiza byaca muri iyi nzira bizamworohera, kandi yumve ko nawe hari kiramariye umuryango. Murakoze cyane rero. Ngiye nitwa Aline Musabyimana, ndi umukobwa ushima Imana kandi wifuza kugira uruhare mu iterambere ry'umwana w'umukobwa. Rero ndabashishikariza rwose kuba mwaba hafi y'abana b'abakobwa. Imbere yacu ahangaha imyaka iri imbere bizatuma turushaho kugira umuryango uzira amakemwa, uzira ibibazo tugenda tubona, kandi bizarushaho kugenda neza. Rero ibitekerezo byanyu ndabikeneye, ni ukuri nkeneye ibitekerezo byanyu. Ntugende udakoze subscribe kuri uru rubuga rwitwa urubuga rw'abakobwa, umpe igitekerezo kandi rwose comment zanyu nzajya nzisoma, ndetse nzajya nabasubiza. Murakoze cyane, mukomeze kugubwa neza, ibihe byiza kandi nabakunda. Murakoze.